Leza fu leva semelhante dela, só dela que nomeia. Leza fu. Leza fu nisso chande. Monunga não é nenhum leza fu. E eu vou o colafa musawe. Eu não comprei não sabe leite boco. Ué, cuja para o. O tamanho de o tamanho. Não comprei não sabe leite boco. Ué, o sabe leite boco. Kanyoko enyam, nyoko ni mama wanje kuko twabababyeyi. Ngira ati abantu mukuri ki exam, subscribe shana comments. Mura cyakoresha ngo akagabaga fite umuntu wabore mu rajyango. Ne wajyango. Ajyango ni itape. Cyaka ngo bwebwere kabwiza kavugiza kavuga. Ajyango ni ita. Nasukeka ko nje ndumusevera nkawe kugira ngo uje kunyuba. Serikare wahepa. Birari shitingi wowe. Banzo gakora ubantu. Kugira ngo bari. Ariko mwigize abaserikare naso nti ariwe. Nanzwe. Ariko kwaranze ko ndumusevera nkawe. Ariko wonye cyo wikoreza. Ariko se bamaze kubakira mwafashe bya bindi mwari mufite mutuzu twakenyeye. Sobo ndikumva nzakifite uko mete nkaho washije witafari. Ndashaka kubaza washije witafari ntabwo ari washizeho. Reka mbanze ngubaze. Mumaze gufata. Niwumva nongeye kugushubisha kandi ko ndi. Wiretse kameze neza mwafashije amatera zanyu hariya mwari mfite imbaraga sana ninuza ni nibinyenzi nibinuza mubizana mu nzu yanyu nangwa babaguriye matera gutaka abashitsi bagira ba buri munsi mujye uvuga ruka nanyu utari mwamenye uretse mwana wabo mwari mumenyereye genda sha Fabre reka kujurwana ntago wari umenyereye ntakurwana ntago mwari mumenyereye kunya mu munyu Kanyarusko. Yeah, man. Yeah. So Kanyombya Kanyombino baraziranye na Fabrice Fabregas. Baraziranye cyane. Ni inshuti. Thank you very much. Tubandushimire ex-large munangiro iri ku ruhembe uri ku ruhembe ni Manibu. Manibra. Ruhembe se yivuze ku ruhembe bavuga. Arayo. Arahumva ni umunyarwanda. Si ndi umunyarwanda se wacu ni nyamasheke. Se kanyo. Ni mutari umusaza umwe. Kamanze nkubaze. Nuko nubango ni nyamasheke hari nyabitunguri baho. Nyabijumba uko biri kose rero turi kumwe na Fabregas na Fabrice ngirango murabibona nyabibingo niba ari nyakabingo aba na nyakabingo akaba na nyabijumba hari ani nyamasheke rero urumva na nyabitungurira hari ubwo rero ubwo tujye kuva mu ruhengeri ni nyabirayi eh ariko rero tubabwire ko ejo bundi hari Noheli tubwira tuti abari gukurikirana X Large mu nzira yayo nziza ibagaragaza utuntu twiza turi kumwe n'ibiganiro byacu reka tubabwire tuti Merry Christmas kubera ko ntabwo Christmas yari yarangira kereka hashize iminsi itatu n'ubu dufite konje zakurikiranye rero reka tubanze tuvuge wivuga nk'uvugira mu kibindi uko biri kose ni ukuvuga ngo twebwe uko turi kugendana ni ukuvuga ngo turagenza dushaka kugira ngo dutezanye imbere nkuko mfite Kanyombya live ikaba nayo isinzire kubera ikintu kimeze nk'ikibeba ntabwo ariko ni uruntu rumeze nk'urubeba rugenda nk'imbeba ngira ngo narwo ruri kwiyumva rurabizi niba yitwa umuntu wa mbere ukennye cyane mu Rwanda nubwo ndi nyamashaka ariko nkurusha ifaranga undusha ifaranga nubwo kabiri kuko kabiri bitazatuma bitabyara ko ari kane ibyo byo ndusha na nyoko nyoko navuze kuzamumpa ariko ngo yarababaye kubera ko ngo n'amafaranga ngira ariko ibyo byose mama ufite inzamiro 15 ukaba mu kabanda ho rikagiye kukugwaho amaherezo y'inzu ni hehe amaherezo y'inzira ni ni mu nzu uzambona iwanyu amaherezo y'inzira ni mu nzu uzambona inzu bamo mutingito ntuza ntabwo izakugwaho iriya yanyu yangwaho ibyo byo iyacu ibaze inzu meya yaje gutaha inzara ndugu dareza kwita meya se ni wayubatse meya se ni mufundi meya shize witafari ubwo meya we wanya ari mufundi ni sawa nanye za mubera umwede ariko Fabrice wajuje guserereza Kanyombya ni kuzanya ibuzo ngo meya ni wawe yubatse udashaka kuguha amahoro nangwa nanye ni tamenya aranashiramo penalty kagenda reka se reka mbanze ngubwire nangwa nanje ndi kuyubakira ariko nduba ko meya ari wayubakiye wabubakiye ariko meya ntaza mu ntangara beshya nini mama wawe ntago aza mu ntanga kubera ko buriya meya ni umugore si umugabo. Before you talk, first see. Are you hearing my friend? Before you talk, first see. First, can you go with this friend, you guy? Because I couldn't come with me. I can't come with you. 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 I can't come with you.
Show de la Colombia. Lesez-vous. Lesez-vous ni social. Mununga nanje ngo ni lesez-vous. Eyo bavuga ngo tezez-vous. Eh. Wabwira so ngo tezez-vous. Nangwa kugira ngo. Sekanya amenya yagurishije ngo nanye nzaje kugurisha. Bere yuko negura ikiganiro nabuye Kanyombe kwa Fabrice. Numva rakwemera cyane. Ni ndamwemera kuko ni winyamasheke. Hanyuma na Fabrice nabuye kwa Kanyombe numva rakwemera cyane. Ariko mugeze mu kiganiro mutangiye kurasana tutarandagira nawe gato. Nge sarandashe. Asasuri. Eh kada. Eh, kapchikyu. Uno musuze wo mukanwa se. Kapchikyu. Wa. Ako mwigije za. Nawe sura motozi gahana bigapu. Mm. Eh. Eh. Awo ufita moko yayo ya mwigije. Uyu yo buryo buraswa. Ni nyamasheke uba wumva nk'umuntu wari ikijumba akore asora ubu. Eh umwuka asora. Mm. Ni carbon dioxide. Usora oxygen ndakore. Oxygen nangwa na oxygen ituma nibuza imyaka yimera neza. Imera uzare. Oya. Uzarebe. Nusiri kimera kizumva kimeze neza. Ariko nudasura kimera nago kizera. Erega ubundi imyaka ikeneye carbon. Ibyo bintu nuko utari wabigeraho ngo byinye. Njewe. Uri se kanga. Arayura botes. Ntabwo ari ukwayura no gutura umubi. Ariko nawo utura ubwangati. Ibimera bikeneye carbon. Ibimera bikeneye carbon bikaba bikeneye oxygen. Burya rero ni ariko carbon yawe iyo zigeje kubishimo ntabwo byako. Inyigisho suri mwarimu. Na university mugira. Na university tugira. Mugira. Uko university ya gatatu mu gihugu ibanyamasheke. Hehe. Kibogora Polytechnic. Eh kada. Iriya kibogora se iruta yereka. Yereka. Dufite yereka zingahe. Yereka. Igisenyi dufite yereka. Igisenyi. Dufite yereka igisenyi. Igisenyi se ni mu ntara yanyu. Kirazuba dufite yereka. Kigali dufite yereka. Ukavuga ngo apa kega. Nyamasheke nyayo. Nase igisenyi ho ni iwanyu. Iwanyu ni mukabande. Harya se Nyamirambora. Kivugiza. Yakoya we. Kivugiza handi bise munsi mu kitumva ingoma. Mu kitumva ingoma. Ngo dejura. Reka nguhire rero shaho Nyamasheke ndahazi. Urumva? Ugera ku isoko ureba ku isoko umanuka ujya ku mazi hariya ku isoko ngo hano manuka ngutya kandi kubona uri Nyamasheke abantu ba Nyamasheke abantu bose ba Rusizi bagomba kuba bazi ururimi rw'abaturanyi myazi mike nawe ko niko konyine uhakuye ngo timinja woko la famu zawe unako pena kusabule kiboko we kuja hapa we manyire usamanyire nako tero nako kusabule kiboko kusabule kiboko kanyoko yenya nyoko ni mama wanje kuko tuba ababyeyi menda business ada kanyoko yenya menda business others business kanyoko yenya nyoko ni mama menda business others business aro singi kafashize sibyo sangire kabwa kabiri kuko kabiri se bizatoyeta byara ko ari kane kabiri kuko kabiri byabaye 24 niko bwenje bwawe bubara munisha nakurenganya uteruka mu ishuri mu buhumbi mu 94 ariko uruka mu ishuri 94 wapi wazitayemo 63 na mama afite asiga afite nuza papa yabuze ryari singa nabimenye ntago bize bimenye se ngo bimarire ubu zaje uhura na nyogo kura vuga ngo uri umugabo we koyo ayo menye rona ashyamo penalty kagena ni uri kurarika ku gashoje cameraman uya fotore Ni afodore. Eh? Ine. Operate. Ibyo uvuga ngo operate bikabita bitenda. Ine. Uravuze ngo amenyo yo washyiramo operate. Oya ndavuga amenyo washyiramo penalty kagenda. Penalty. Uri mu kipe yi. Washyiramo penalty. Penalty uri mu kipe yi. Ibanyu haba ikipe. Wacu se? Hari Nyamasheke ibaho. Ese igikombe cy'isi warakibonye? Narakirebye. Afite televizyo by the way sarungu yamuguriye televizyo warubi sarungu ahe sarungu wa winyama cha atangiye gukora ibyaye atangiye bya sarungu se sarungu ariko yagize gutya ku televizyo ubu wicara muri salon fridge se ni 32 nimba ufite na radio sonite ko imana araguhetsa wabimenye ahubwo niyo mfite birara kumusego hanyuma reka ngumbaze ngubwire ariko ngubwire ubu ngubu serukana na nuza na wa muhungu mugenzi wawe nuza gasekire gasoje eh nago duherukanye ubu ngo bari wawe nyina ho bita mukamenge nyina aracyakorana nawe se nyine nyina badakorana se si umwana amubyaye si umwana we yabyaye munda ni umwana umwe gusa fite icyo cyo kukubaza ndashaka kubaza ni umwana umwe So vuyinda ramu ni budashaka ni budashaka ngiye Aro bantu muri ndera Ndashaka ngo sange nyoko 02 Mama gatikira hari ndanje namusanga ntambuga bagira Ati yarondera 026 Hano dufite umurwayi niba mushiganye igitanda
bagiye kukuzana mbere siko jya ndera mu minsi mike reka mu minsi mikuru mu minsi mike ngira ati abantu mukuri cyo exact shana comments akagaba gafite umuntu wabore burajyango wajyango ajyango ni itapi cyaka ngo bwere kabwiza kavugiza kavuga ajyango ni itapi ya mugitondo iwanyu ndaza kwaza ndashakubaza kugeza ubu ndashakubaza umbwirize kuri nkuko nakubaje mbere mama we nta mugabo afite kagaburirwa ibishiga nimba nawe ufite se navutse ku giti kagaburirwa ibinyoro reka nkubwire ntacyo bitwaye karyo umuceri w'inyagambura ugomba nkubwire kanyo kandi Fabrice impamvu kenshi na kenshi abatari nuko ntinya ukuvuga guca kutetanya arantinya buri munsi wari ndugutinya ndugutinya ko ntinya ko nzi wanyu afite akajosi karekare wajya ngo nange kugutuka ariko reka nkwabarire twiga reka nkubwire rero kuki utinya ko nzi wanyu mfuko dupfucisha ibijumba umva nkubwire kuki utinya ko nzi wanyu kuko haje twaga twata tugira imyaka sinzi no mu mudugudu umutema nimba bajya baryama ako Fabri kanyombe gukina umwapfuye cyane no kwe kugwe bashaka gutereta mama wawe kandi ntabwo byagushimishije atereta mama se kandi waremeye kumuma gahabwa gafune nta mujyoje waremeye nta kibazo ngezemera ko gafune ariko nagezeyo nzajyayo nzajyayo nubwo wirakaza nzajyayo nturi kwiga agenda nugera nyabaronge kwere kuko ntarya amafi nangwa ingona ubasha uzi ikintu kirimo nawe byo gutukana cyane turabizi nta byazi muhanga muhanga kanyo nayo mfite ikibazo kimwe icyenda gutaranya icyenda ni kangahe icyenda gukuba icyenda ni kangahe umva nawe icyenda gukuba icyenda ndacyabyibuka mbese ntibari 94 ubwo kuko ari cyo gihe yavukiyeho icyenda na kane se icyenda gukuba oya ndabije wavuze mbere ya Yesu mbere ya Yesu ubwo Fabri kubera icyo usumva icyenda gukuba icyenda oya nyine icyenda gukuba icyenda ni kangahe cyenda kuko bikena reka ngai si ndubizi se ni nani na rimwe si nani apana na uratubeshye na bangije kuyibara kuri telefone none se ni nani na rimwe mba mvuze nani nuko na sanze ndagukora mushaka nza nuko ushaka kuyamubaze wowe eh boga menshi ngwari ubugoro uba se rego karya rusko rusko aba reka da transparency kamfunga nacyo bitwaye ubi transparency ronde bageragera ntago ari huzura wagiye ubanza sore papa wani wari mba reka mba nkubaze rimwe kongera rimwe gukuraho rimwe ni kangahe mana we yitwa mana we ni icyo gisubizo sura marumve ngo rimwe guteranya rimwe guteranyaho rimwe gukuramo rimwe gukuramo rimwe rimwe dutanyijeho rimwe ni kabiri none twakura rimwe agasigara rimwe ceceka nyine ni zero ni zero yewe we ibintu mvuze sibyo eh kada nibyo iyo rimwe ni kabiri none kabiri kanyombe ari gukoresha ya mibare bajya bayita gute mu mibare ya indi please iza hagati please na please urabizi ko biba umva nkwigishe ndakubwiye kukongeraho rimwe kuvanaho rimwe ni kangahe uravuga ngo ni kabiri ni rimwe ni zero rimwe duteranyijeho rimwe tubona kabiri kabiri twakoramo rimwe wapi ndi kumwe reka gusara baragutwara indera kabisa ahubwo abasazi bariyo mwitondere ntuza uyu nguyu Fabrice arakubita abasazi mwagerageze tukaganira mukareka ibyo ngibyo ntabyazi mureke tuganire yarayobewe n'abantu ba entertainer uyu mwaka wagenze gute kanyo kubuna ni mwari iki kuko ni noheli tubwire ibyo wari mwari kuri noheli twebwe se witeguye noheli niba wana nabatijwe simbizi banzi banyu mufite nyabingi oya rikutse kandi nimba dufite nyabingi ubwo wowe ufite ikira ufite ka harya harya ni kamwenge umubasha babazi mu biwabo kamwenge ntabwo muzi uwo mugabo ntabwo muzi niba ari umusirikare yabaye umupolisi yabaye umupolisi kuri noheli ngo mwari se nari nkoko mwari amavuta kuri noheli gusa nangiye kugutuka ubundi wanyu murya amavuta ari uko umunsi mukuru wagiyemo ntacyo bitwaye sekera mwari kuko yisigara uri mu gitondo akeka ko nawe nawe bisigara uri none se nyo kwakora he yarahembwa ntabwo ahembwa ni inzu y'ifashanyo ndahaza rega aho babubakiye ni inzu y'iki y'ifashanyo ariko umutenge utanuje yabisaguruka abantu bakora ngo imbere ifashanyo bahise bayimwandikaho bayikwanditseho ntabwo ari kuri mama wawe ntukeka se ko ngenda wari wagera igihe cyo kwandikwaho imitungo ntukeka ko ngengana nawe
nubwo ndusha imyaka yari byose ndareba ungana na nzovu ureshya na nzovu nacyo bitwaye nubwo ngeri bari ubwa nzovu reza nacyo bitwaye ikintu murusha ndareba ramenyo ariko nzovu yakutse amenyo nabyo se wowe tubwire wowe kuri noheri wari kuri noheri mva nawe ngende ka mugi nge navukiye mu mugi nago navukiye nyamasheke hafi y'amazi hafi y'imibu urumva abangaba rero bavugukira hariya kuzarya amavuta baryaga amavuta kuri noheri bakarya inyama kuri noheri kuko nta mafaranga bagira izuba riri cyane ricanye Kigali ricanye Kigali oya ari ari kumazi kwa kundi rirenga kuri karengera mu kiyaga kanyo urumva ikibazo kivuga ati niyihe ntara idashyira kuri bosu kuri kuri bose nyine y'izindi ntara bavuga ko ariye nyine intara idafata ku zindi ntara mu rwanda niye idafata ku zindi ntara ni umujyi wa kigali ariko ntabwo ari mwebwe narimbajije ariko nuko iki kibazo kitari gisobanuka neza ariko ubwo rero imyaka ye abisaba kujya muri rura ashaje mu ivangiri niyo mpamvu uracyasenga se none si impamvu wari ubaze ikibazo ni ikiniye mpamvu nuko uba muri kigali ntabwo uzamenya ibyabereye hirya bizatuma kabiri gukubaka kabisa bitabyara ko ari kane ese kabiri gukubaka kabiri kujya kubakuba cyane iyo ni umushahara mu buni wanyu ni ibiki ubanza iwanyu murya kabiri ntabwo murenza gatatu urareba nicyo gituma ngo ubaza se ku noheri mwari iki ngo mwari inkoko inkoko itagira amavuta niba mwari ariya amavuta ni ukubera ko amavuta mu cyaro bayarya ku munsi mukuru ese Fabrice wowe wakangaye ntabwo biratuzi zashoka twebwe aya ni aya mashuri kabwa se sikora ko nyine twaga tutameje n'ibi Cambridge Cambridge bayi Cambridge kugira munsi y'amazi none se kunza kuri period ya mbere tuvuge na wa period ya mbere period ya kabiri period ya gatatu ibizamini bya mbere bya tam ya mbere mwa wabonye ngahe ibizamini bya tam ya mbere nari mfite 82 Mungu na hivi ni sawa kabisa hauzo chumi na numunani kujangu jiri jana kujana Hariko ni inacho jituma leo mbugira utaza jiri jana kujana kadusana na kuko Munu fiti jana kujana na guwa Ijana kujana na guwa Habari musazi Habari enzi Kuko na kugira filozofi na guwa imenya na guwa Wajira mulu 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 Hariko harichindi chini Tujia jekufu gijeri chini vidi inijo Inijo Uziko nyama shichari vishete jenshi Kwe ramazi hari ujwe terye rya mbere rwakwisari guys tibahetse ko riba mu mutar sha guys ama guys aba mutar eh mu mutar niho hari guys rya mbere nyamasheke nyamasheke abindugu man ndugu nama guys aba nyamasheke se tu wabo nyataza mashise eh atazi uzise no kutwara ubwato eh kirabira nuka ngaho ririmbira indirimbo mu bwato yenda hey amalungilawe ye ish mama mama magarambira sikoko ah ntabyuzi ako amgane yuri aje mbita kuse kugasha kugasha yuri kugasha hari akarimo kabari imbaga ubuzigire wake mule shiko na mango kokulilo yesu akazaliwa kuno weli baba ubuzigire wake mule shiko na mango uburi muri bwa bwato bumeze nk'umuvuta eh iriya boro bakoresha bagasha bayita ngo iki aha singashya se Fabrice adufashe niyo ningashya namubaza ibintu bikoreshwa aha noneho buri bwa bwato se bwita oya buretse nuza ira nuza akoresha bari koroba bayita ngo iki sindobano aha ndabano se akora bakoresha ari koroba nuza bakoresha urundo simba kugira ngo bazamureho imitubu bazamura imitubu Yakigara mujya kuraba hariya muri Nyabarongo. Ubwo arikoze muri Nyabarongo ntabwo uzi ikintu kirimo. Ayayayayayayayaya. Ubwo ikintu wari ugiye kumva. Oya, nacyo nabanza kinsubiza. Icundura se? Eh, icundura. Eh. Bazari ko bazange na none ugiye mu bibazo. Ikinda. None se. Inuja. Mwagezeyo mujya. Tutagerayo. Urumva ngo meya yarabo bake. Bo. Mbwira. Nini mushaka inyuro urazibona mbwira nange inyuro ndazifite hajye uratuhaguruka imbere y'ikiganiro ukagenda mbwira umusarani babahaye nandi ubwenge bwagiye umusarani ubwenge wa muri toilette nze babahaye inzu udafite umusarani babahaye rena naho bogera aho bogera bahita gute bezo urashaka kumenya niba yarabaye umuzungu nangwa muntu yahanze
Mwituma hanze Fabregas subiza yego. Mwituma hanze no muntu. Kwebwe se? Mwituma hanze no muntu. Nasukega konje ndumusevera ngawe kujyanga uje kunyuba. Serikare wa hepa. Birari shitting wo. Banzo gakora ubantu. Kujyanga ubaye. Ariko mwigize abaserikare naso nti ariwe. Kanzwe. Ariko urazi ko ndumusevera kawe. Ariko ubonye icyo wikoreza. Niko ndashaka kubaza noneho. Cyakindi giteka amafiriti bakita gute? Amafiriti? Po, eh? Ndakubaza cyakindi giteka amafiriti bakita gute? Dufite byinshi, hari icyo batekeraho umureti. Bakita gute? Ipanu? Ipanu nyine. None se amagi mukatekera? Ari burya nawe uri umunyacyarusha. Agakarayise? Nyine, agakarayi ugatekeraho amandazi ntabwo agatekeraho ifiriti, ariko namubyishe kare. Reka ngwire, ubu ngubu umaze kumenya ko babahaye inzu gusa. Ndakubaza noneho na matera muryamaho uko yitwa. Ntabwo nayivuga kuko batamembye. Ahubwo bayita friteze. Friteze. Ikora mu friteze. Ako cyo nicyo kiza kintu gikora mu mahoteli no mu marisi. Oya no mu rugo, umva aho mubera abanyacyaro noneho. Baramaje ngo urya mu nzu kanya no hanze. Bose ngo ndahari. Friteze ibyo bimeze gute nsohora? Friteze ufata isafuriya. Wamara gushufurira mu isafuriya ugashyira amavuta. Hari akayingirizo ushyira mu mavuta, friteze amara gushya, ukazamura, ukamena. Ibyo niyo bigenewe. Kandi akongeza cyangwa agafata nk'akarusha ariko agapfumuye. Oya, ikindi kiba kimeze nk'akayungirizo, ubundi ndi kwakora biriya bigutu. Ariko abantu bari professional baba bafite ako kantu. Ariko se bamaze kubakira mwafashe bya bindi mwari mufite mu tuzu twa kenyeri. Sibwo ndi kumva nzaki ifite ukomete nk'aho washyizeho itafari. Ndashaka kubaza washyizeho itafari ntabwo ari washyizeho. Reka mbanze ngumaze. Mumaze gufata. Numva nongeye kugushubije nagiye ko ni igicucu. Wiretse kameze neza. Mwafashe za matera zanyu hariya mwari mufite imbaraga sa n'inuza n'ibinyenzi n'ibinuza. Mubizana mu nzu yanyu nangwa babaguriye matera. Ariko gutaka abashyitsi bagira ba buri munsi. Abo ni abashyitsi agira ba buri munsi. Ndi wakubwiye ko Fabrice bafite ibihe. Kuko bari mu kazu kabinda bizi. Ntacyo bitwa. Oya. Nyamasheke. Oye, ari gutaka abashyitsi be. Abashyitsi be ni ibinyenzi, inda, ni bo bashyitsi agira ba buri munsi. Kuko bagira amavunja. Mwihangane abantu bafite amavunja bagerageza. Aba yambayisha amavunja. Umwanda. Urumva se? None. Ejo ngo tuzare ko ari undi muntu uje uzambaye. Bya bindi mwari musanganywe. Bya bintu mwari musanganywe. Ngo bikoresho bari bakoresha. Mwabijyanye mu nzu ya yindi babo. Oya, ari ku inzu bayezanye n'ibikoresho bindi. Oya. Ngaro uyu ni umusevire. Sevire. Sevire amara. Salamas. Utangora ku munwa cyawe uri kunuka. Ndumva ni uko utuntu tubibanze bajye bagiye ahandi muri toilette. Niko, ndashaka kubaza. Ubwo ngubwo se. Kandi mwarabahinzi. Mwafashe amasuka mujyana mu nzu nangwa babahaye n'akadepo. None se ni muhinga? Ariko. Ako se mu cyaro rega isuka wanayishyira muri salo. Nta kibazo. Ihene mwashakiye zeho muzishyira. Inkwavu se. Mbere yuko uvuga. Fabrice, mubaze njyewe. Iyo nzu ifite toilette mu nzu. Toilette zingahe? Ndashaka kumbwira ikintu cyaguye cyane cyane abana wenda muvukana cyangwa se abantu batigeze bajya kwituma. Kuko mwitumaga musutana. Mbere bajya muri toilette yo mu nzu. Hariya ni ukwicara hejuru ya toilette. Aba ari ibintu bisanzwe. Icyo ni kiba gikomeye ni ugupuriza amazi mo imbere. Kuko baba bamenyereye kunywa amazi akamanuka direct. Babuze izina ribi. Iyo ni imvugo. Oya, ziriya toilette za giturage. Za zindi za kinyarwanda urabizi ko urafacinga agahita amanuka direct kugira target gusa noneho kuko bararebye abona utari wamenyera na mama wawe mutari mwamenyera n'umuryango wanyu n'inshuti zawe mutari mwamenye uretse mwana wawe mwari mumenyereye genda sha Fabre reka kujya urwana ntabwo wari umenyereye ntakurwana ntabwo mwari mumenyereye kurya mu munuyu mumuka kunya ahantu mukamenye kunya ahantu hameze nko kunya mukabirikira nango kunya mukabegeka noneho byarangira mukagenda mugasutama bikabagora byarabagoraga oya Fabri tubwire nyine umuntu wa mbere yananiwe gusuka mu amazi uragenda usanga ariko nyine ko bwisha siko bukeye umuntu aramenyera akagenda amenyera buhoro buhoro none se gusukamo amazi ntiyari akantu kanda amazi akajyamo nyine urumva umuntu utari urabimenyera yaragiye ategereza ko yijyana buriya yararebye aravuga ati buriya hari umuntu ushobora kuhagera yagira iwabo Fabrice hari umuturage babanye bamwereka hari marobe
n'ahantu hari hano kogera intoki ugasanga sanga twatuzi muri toilette ati yo reka ndebe ko nakaraba mu maso ugasanga karabyamaze bari abantu ko bandika ukandika warning Samsung yigeze kuzana Kigali bamujyanye ariko bwa mbere bamujyanye agiye muri toilette asanga mutuzi aravuga ati se abizita benywari akavuga ati ibintu bimeze bisorori ibisorori buriya kuva rero mu cyaro kukuzi ko mu cyaro haba mu buji bwinshi kubera ko atari nko mu mugi usanga abantu mu cyaro bageze mu rugo ugomba kwabwira uti nyabuna attention musara ni hariya ukabajyana neza kuko ushobora gusanga yuzuye amazi yo muri yakaraba nangwa kayanywa nangwa kayinyuguza ibira ni ibintu bibi cyane kandi amuri nareba ko amazi yo yari abayera ari meza yari abizi kugera n'abahuguye wenda batari babizi ndabeshya rata babanje kubereka barabereka bati ibi bintu ni gutye ibintu ni gutye none se kanyo ducishe bugufi wowe wavutse uje ukuntu bapuriza mama uje ukuntu bapuriza maja toilette ibyo byose ndabizi navutse wowe kwavutse mbere ya Yesu si ibyo bintu byabaga bambaraga inkweto iwacu sinzi bya bindi byo kugenda muntu uze yambaye pampa ya uzi bya bindi byo kugenda wigira gutya ngo imbyiro ntago tubizi umuntu yagiraga cyangwa ikintu nakize kugira ngo bakwagire bakoresha stroir ni bene umucanga kugira ngo cyo ndakubwira ndi kukubwira neza nkakubwira ikintu ibintu bitangira iwanyu usanga abantu bawe nabo bafite imbyiro niko ntacyo bitwa bya ni ibiki ibintu turabyigisha buri gihe ngababwira bakatubwira isuku ako kanyombyo wari wagiye nyamasheke ndahazi cyarimwe se kabiri gatatu kane gatanu ubu uri kuvuga nk'umuntu wazi ndahazi uzi ko nagiye gutanga ubutumwa hariya ngo ubutumwa nabwo bwumvikane papa seri muri ADPR nkajya kwigisha ibahagana he urareba unyuze ku isoko ukazamuka ukasanga ADPR hejuru ku araje hafi irimbi kuko yaragiye ku irimbi ariko asigaye ikibanza cye nubwo ngo irimbi ryanyu riri hafi na ADPR kuko twebwe dufite amarimba dufite iry'abakene ari aho ngaho kuri ADPR dufite n'iry'abakire riri ku karere iryiza ni irihe iryiza iry'abakire nyine kuko yewe uzindukireyo aririmba iryiza ribaho niko hari isanduku ihenze ahubwo se n'icyo wakigura ariko utagurira abandi n'icyo wagurira abandi ariko utakigurira n'icyo ngicyo ni igisanduku nuko mu gitondo ndibuze kujya gusura imva yawe urasorora ndi hano ni muzimu wewe muzimu wahe reka mbwire muzimu wa kanyo iwanyu ngo mukundi udoke mu bintu mukunda ase mwavuze ibintu muganire nyinshi ndaje kumubaza harakanambwiye keze niko urambwiye ngo urero niko uburero wikundira imva nziza mbani kurinde nakonyeje wikundira imva nziza hamba nziza ibaho oya mureke gushoza ndabiye kubaza kanyombi bibazo by'ubushuti kanyombi namubwiye ngo Fabrice arishimye ni ishuti yanjye ibyo ndabiye ariko rero wari mufite gahunda yo gushondana muri cyane igihe mbajije ikintu mba nizeye ko we ari bukimbaze kandi mva nzi icyo ndi bumusubize ubundi Fabrice ucyongeye kumwemerera iki kwanza mwemerera ko afite ubwenge no ku ishuri yagiyemo yize neza ntabwo ari wa wundi ari umwana wa wundi utazi ikintu kandi azi ibyo gusubiza kandi no ku ishuri akurikira neza njye ndabizi ufite n'abantu biganye baravuze ngo Fabrice afite ubwenge ni umuhungu ufite ubwenge kubarusha barabizi Fabrice kanyombya w'umwemerera iki kanyombya se mwemerera ko ni umuntu nyine dutongana ariko nkavuga ati nubwo dutongana sibizakora ko ari inshuti yanjye ya kino mwemereraho iyo yumvishe ko tugiye guhura araza akaza nishimye nta kibazo afite punctuality njyewe nicyo kintu nemera ariko kirima ya kigali ntabwo yagufashe neza ndumva umwe nyarwaye ibicurane nabyumvise kigali sigaye ikonje ewana kabisa ntabwo uri none se sibyo bavuga ngo cyane cyane iyo uri za nyamasheke ngo harakonje kubera inyanja harakonja cyane kurusha kigali ntabwo kigali ikonje nyamasheke irakonje niko biri ariko nyamasheke ubu ngubu indugu ziraboneka ziraboneka koko imvura iri kugwa imvura iri kugwa nyine nibwo isambaje zikura cyane nyamasheke ziboneka igihe cy'ukwezi kuko ngo bavuga ko amafi yose ari gusimbuka ari gushengerera ukwezi noneho bakabona ko bazifata ejo Fabrice uzi koga
kwidumba fresh ukagenda. Sinakoga muri pushini. Ntabwo nzikoga muri pushini. Uzikoga mu kivu. Mhm. Muri akivu. Pisine si pisine iziriza iki? Yap. Bigaragara ko utazikoga. Ntacyo bitwaye. Umuntu aza amazi nako ntabwo ari byandi byo kwidumba baguza abandi bidumaguza muri nuza muri ruhurura ariko uzikoga akaba zikoga rake kivu ni nayo ikomeye wakoga pisine. Yap. Yemenyere koga amazi y'umweru. Karamaje ubururu sinzara ya. Ntiwumva? Ntiwumva? Bavandi bari kurya kuri excellence. Eh. Murabyumva mwenyine. Atangiye kuvuga ko amazi ya piscine ari bururu. Wowe akoga amazi ya bururu kava muri bururu. Sino wabaye subizwara ikubisirange. Amazi bari ya yandasanzwe. Niko nikuvuga ngo hari mu cyatsi bisa bari amazi cyatsi bisa. Ugiye koga amazi ya bururu ushaka gusohoka muri ayo mazi wabaye bururu. Nuvuga ko rero uyu ni umunyacyaro uri mushamba nta bintu azi nguna nta busiri mwazi. Ntacyo bitwaye mbere akanisha. Niko. Fabrice Fabregas. Amaze nka wa wundi ba beba. Hari abantu kuri comment bajya babagira gutyo bakakwibasira cyane mufite imyaka myinshi. Ibyo byo nanye. Yego nago nyibitaraho comment. Andika icyo ushaka. Ntacyo bintu waye. Vuga icyo ushaka ntacyo bintu waye. Mbayo kare simbaye kubera wowe. Eh ni nka ya filme yange yitwa ndiho nariho. Se kuba ko Fabrice ari watariho. Eh ndiho nariho nuba ko mbayeho nariho niba aravuze mbayeho. Nariho. Nyaya hari filme nakoze yitwa ndiho nariho rayize. Hey ayine navugaga ahantu abantu bari bapfuye umuntu yari yapfuye nishakira kuvumba. Ngo ninde wapfuye? Sebyeri zabazaje ni nyama. Avuga filme kaba kazi rero nabo bakurikira barakazi. Utazi ni wapfuye. Ibyo ibyo byakoraga bakomeza turaye. Urwanda kuvumba mu mukiriyo. Bati ninde wapfuye? Hari mu gushingura. Eh bihitira. Bati ndi wapfuye. Bakakubwira izina ndo wapfuye mabuza amazina atatu wa nyuma ati nungo ati nuwo nungo yatwarabanye we ukarira noneho bigaragaza ko abavumbyi benshi bajya ku kiriziya bakamenya bati muri karitsi yibapfuye abantu kugira ngo bajye kuvumba iki inzoga so Fabrice we nta kintu bibwiye batagutuka bavuga iki bavuga ko nta kintu bibwiye ko muri bose ko nta n'umungaburira ariko kubaza imyaka ntabwo ari kubaza imyaka batera babaza imyaka yawe y'amavukire igihe wavukiye ugomba kuba ufite imyaka nka 10, 13 nangwa 11 nangwa 9 ariko kubigaragara ufite imyaka 7 Fabrice ari kuyimugereranya ubona afite imyaka ingahe 15 ndabeshya Fabrice wape njye mfite 13 azi Fabrice ko urangariye umukobwa hariya wakumye mu kiganiro ukiri umwana aha 13 bivinda imwe ni kimwe 13 na 15 ni kimwe ni bibindi nta zuru nta mukanwa byose ni kimwe bira bijya gusa kuko umwana w'imyaka 15 na 13 ntabwo barutanwa cyane baba bakurikirana umwaka imyaka ibiri nk'uko umubyeyi yabyara akabyara hashize imyaka ibiri akongera akabyara ibyo ngibyo rero urumva ko mukuru muri umuntu wawe ugukurikira ashobora kuba afite imyaka 11 sibyo ni umukobwa n'umuhungu n'umuhungu yitwa nde Mugisha Jackson Jackson ndamuzi wiyi mwigeze kuzana nazi nuko ikigari yasanga kigeze kuzana n'umushamba tu abibereye yo ngiyo uzamuzane mani abantu bazi kigari n'abantu bane bo mu rugo reka abandi babiri ntibazi kigari kuko turi batandatu aho ariko na mere ntabwo aramenye kigari mere warahaje yaje rimwe maze kwaza n'inshuro ubwa mbere haje tugiye kureba nibwo yaje Kigali bwa mbere ubwa kabiri haje tuje kureba umukuru wa kompasiyo mu Rwanda ku buryo aje nta kibazo yakwigenza mu nzira ntabwo ngo n'amamodoka imodoka ni za mugongo akinjira mu mujyi wa Kigali akagaru wawa ni umuhanda umwe wawa noneho ugiye kugeranya no kujya agaciro nawe ukajya mu mujyi wa Kigali bakugonga bakugonga se ko baguhitana Fabrice rero ameze nk'umuntu wifitiye ka gripe yamuzengereje bakugurira umuti witwa cold cap nayo urumva cold cap ni ukugira ngo turebe ko yatakonja cyane nabwo atakorora cold cap ntabwo ari antigripine baguze antigripine nayo cold cap ni antigripine iri mu rwego rwo hasi kandi hari n'umuti wa gripe mwenda kwitiranwa witwa Fabrex Fabrex na Febrira ahubwo irimo Fabrex reka dukomeze aho ngaho rero ngira ngo ndabona ngasanga
uyu mugabo asa nkunaniwe kubera ko arwaye gripe ariko biko se nubwo yarwara ntabwo umunwa nwo warwaye harwaye amazuru ye niyo yarwaye ibintu by'ibicuru none ndashaka kumubaza kugeza ubu urabibona ute hano hano igihuje Kigali ugasanga bagiye kugabura ibiryo akagwikanya siko abantu bahari abajya ku makoma bakarya mbehe karere kugisambi bakare no kumisamba ibyo simbizi ariko noneho ije baguhekanya hano wifatute ba nifatute ari cyaka karubwa none cyaka ko arubwa mbere nayo nakoresha ikanya se cyangwa nayo nakoresha ikanya turazikoresha ibihiko turabikoresha amafoke turakoresha ku buryo wanyu bakuba bavuze bati mama wawe azi guteka potaje akagutekera potaje ugahuta ntabwo ari nko no kunywa no guhuta ukayuhutaga agasupu arabikorera bishoboka ushaka kutubwira potaje imwe uzi uko bayikora potaje se potaje y'ibirayi na dodo wahita uyitwa warwara amacinya ntacyo bitwaye y'ibirayi n'imboga se si ukubise icyo bigabiriya biriya rero ntabwo ari imvange nziza ntabwo ari imvange nziza ahubwo ubuze ibirayi karoti ibitunguru niba kugiye ukoze ibiy'ibirayi ugashyamo azi Fabrice iyo umuntu akureba ziriya mboga wahitwa wapfa ubukeye umeze neza ugasuka umeze fresh abayoza ama reba nambaye fose reba biriya bikwita mbajya ngo ni danje ni isirakare ejo wambaremo amasoyi y'isangare I'm going to go to the house. Wende kintu ba Fabrice batarabona we bumva batakoresha ni gaz wavuga gaz. Ni gaz. Ehe. Kiraviranuka. Kiraviranuka. Gaz nawe yarageze gusuru. Bundi se gaz zituruka imbere yuko bivuga ngutyo. Gaz zituruka. Ibintu ni imiti. Nyine gaz zituruka. Kuko gaz zituruka ku gisenyi kubera ko hari meta gaz hari. Nyine gaz zituruka mu ntara yacu. Iki? Ariko biriya biboro bya gaz nyine erega gaz ishobora guturuka ariko biriya bikoresho bya gaz. I'm going to go to the house. Yawe abara niwa wanuza wa Evariste barakoresha bakoresha amabuye Evariste wa wundi w'umunyamakuru iyo bateka ariko nasanze bateka ku nkwi ubu ngubu niwasiga bafite amabuye ariko abaritekereza ku nkwi ariko inkwi zirateka ariko bafite izambabura za special bakoresha z'amatafari abihumura ntabwo ari akotsi babihumura oji Nduvuga ngo biba bitetse original kuko barije nk'ikigori cyokerejwe ku makara y'inkwi. Apana makara yangaya y'inkwi. Bakunda umuntu wabafite imizaka gahita bitaho ikigori. Ibanye uko bigenda hari ibigori byinshi, nyamasheke. Hari ibigori byinshi pe byiza kandi bifite icyanga. Cyangwa se ibigori byo muri za Runonko. Ora ari ikijumba cyo muri Runonko. Ntabwo azonya ari ikijumba cyo muri Ziro. Ariko Fabrice. Ndugo Fabrice, tukomeze ikiganiro cyacu nta kibazo. Fabrice. So uri hano kugeza no vacancy irangiye y'umwaka. Oya nzamanuka kwa gatandatu. Hanyuma umwaka utaha gahunda za Fabrice ngo biyo byanze kuzana amasomo cyane cyane. Ndi gushaka 98. Ni byinshi nakubwiye ngo ugabanya ibyo byo birahagije. 82 kuzamuka 98 kugira excellence. Ukaba excellence n'uko nanizwe ubwenge cyane. Hari n'ahandi arega hari nk'ikigabo kimwe kitagira ubwenge kitwaga Patrick nacyo nakibwiraga iwabo bagatekesha intuza ibintu by'ibyatsi bishagara ndamubwira ariko muzi ko dufite iterambere ugerageze ushake uburyo bwose wafata ifu y'ubugari dore ko hariya igitaramo hari imyumbati myinshi numara gufata ifu y'ubugari uyivange n'iki uyivange n'ivu ushyiramo agasenyi gato wanike
haravamo makara meza muzajya muteka nta mwotsi ubica iwa wa Patrick wa undi ndamwibaje nino munu munu mukameramen wacu nawe iwa bo ni nyamasheke nawe ni wanyamasheke kuba yita nyamasheke Fabrice ari bisheke byinshi Sheke byose bituruka na masheke nyamasheke ni bisheke byinshi kandi abe abahise nyamasheke ntabwo ari abanyarwanda bo mu Rwanda na abanyarusizi iyo ngiye hepfo mu bashi abashi bavuze eh twajire nyamasheke tugiye nyamasheke none bahita nyamasheke gushye nyamasheke kuhera iki kuhera isheke byinshi ako Fabri imbogo ku imbogo yaje gahita irya hiti none ubu ngo byaraje Nagwe razima. Ahubwo nago we byagushimishije kuno yahitinze. Mushe kundi yari nuza yari muri expo. Turi kuwe na Evariste. Turi kuwe na Evariste kwa Nyirangarama dufite iganiro na Nyirangarama. Ariko we ntago yakoze iganiro na Nyirangarama ahubwo yagiye muri score kujya kugira iki kuririmba zandirimbo zebyiri. Eh yaraziririmba neza abaturage barishima. Twishimiye kuza mu kwimbogo. Ngiye nacyo bimwaye. Ibyiza ariko narabibonye mu kiganiro umubwira ati se uko umuntu azaza ririmba imbogo ahitinge kwe urase ntago wamuha bizo kumwanga bizo akabizo nibuze kumenya ko yabaye umustar kandi akaba ari umuntu wiwanyu burya abantu byagaragaye ko ari ukuntu runaka nawe yumvisha ku muntu yaza akavuga ngo eh ariko urebye uriya muntu wakuntu avuga ngo uhuhu nawe na wamutinya nta bizo wamuha kereka muntu wari ugiye kumuha bizo niyaka Nawana mukumba sinzi. Nabo umva ukuntu umuntu yaririmba uhu agahita rya hit. Bibaho ariko. Bibaho. God's plans no one can stop it. No one can stop it. What God plans? No one can stop it. Asante rero mwakoze rero. Reka tubareke Fabrice abanze agenda mu muti. Nkamwe umuti ariko yaba nari mfite imiti nashaka kugira ngo ndebe ko nabona umuti ndimurangira nuko nayishatse rwego. Nta ukeneye. Yewe gana handukunda ndacyo urwaye okay urahagana n'utareba neza kujya kugoma kujya kwa muganga kwivuza ufite mituweli mbese byose kiraka ngamwe mwivuriza kuri mituweli twanga twivuriza kuri rama mama wivuza kuri rama oya abana bo burugaye bivuza kuri mituweli ndinge bivuriza kuri rama kuki wivuza kuri rama se kandi muvi ndimwe mwese wese ukuyemera cyane oya Fabrice afite batera nkunga eh bari aho bafite batera bwoba C'est ça. Bon, ok, on a quoi de Fabrice? Merci beaucoup. Merci. Ok, bye. Bonne face.